yashaka amabati ngo bati bizabihenze reka dukiraho amategura ubwo nzo twayigezemo tuyigezemo ariko muri icyo gihe akambwira ngo ariko ngo ubu mpfuye ngo abana washobora kubarera inzu se mwayibatse muri Kigali inzu twayibatse mu cyaro twayibatse mu cyaro ubwo rero akambuza ati ariko ubu mpfuye abana washobora kubarera nkumva ni ibintu bya burage ko yateraga burage cyane nubwo yabivuga ko nguhambwa se kutanarembye byibora ngo mvuge ngo uri muri babandi bagiye kugenda kuko nago yararembye cyane yari wa muntu ubasha kubyuka akajya hanze gatera story ariko icyo gihe turi kwimuka inzu twayigezemo ahita avuga ngo mana ngo ubwo ngeze muri iyi nzu ngo ninshaka nigendere ubwo muryango wanjye byibura mbonye ko hari aho ngusize ubwaho ngaho naho mbibwira umutware wanjye nayo ndamubwira ati reba inzu yafashwe n'inkongi y'umuriro materi iragiye amadeni arandemereye urumva wari wavangiye uhari ahantu nari navangiye ni satanu ni satanu utangiye kujya uhamagara umugabo buri kibazo cyose ugahamagara umugabo kandi umugabo yarapfuye adahari adahari nari ukuvangirwa ni ukuvangirwa cyane na rimwe ubwo rero nigeze gukunda we aranzahaza witwaga Nyirabunori Nyirabunori naramukundaga cyane nkajya njya kumureba najya njya yarandutaga mu myaka ariko nkamubwira ngo ndamukunda kandi ubwo ndi muto yaranduta yari umukristo ukijijwe akabwiriza ijambo ry'Imana gusa ikintu cyabaje kumbabaza nyine nyuma ya jenoside muri jenoside baje kumwica noneho rero aho ngereye iwacu usanga baramwishe ndababara cyane n'agahinda karanyica kubera ko naramukundaga numvaga ari we zambera umugore ni akazi kameze gute ni akazi ko mu rugo Yesu wakureba ntago yamenya ko ukora akazi ko mu rugo ari ukuntu Imana iguhisha ahantu ariko igahisha wenda n'irindi banga uwo buziranyeho n'Imana yego kongiye kubasuhuza mu izina rya Yesu mwebwe inshuti zacu zidukunda zikunda ibiganiro tunyuza kuri iyi channel Impanda TV mugubwe neza muri hose ubwo ndavuga bari muri Afrika mu Rwanda arabari South Africa Kenya Burundi Tanzania mwese turabashuhuje mu izina rya Yesu kandi tugasimbuka tukagera no muri Amerika tugerayo inshuti zidukunda zikunda gukurikirana ubutumwa tunyuza kuri icano turagira tuti Imana ibahe umugisha kandi Imana igikomeza kubarinda tukagera no mu Bufaransa mu Burayi hirya no hino dufiteyo inshuti zidukunda namwe mukomeze kugubwa neza Imana ibahe umugisha turi mu bihe bitoroshye kandi nyine bigoranye ariko mukomeze gukomera umutima musenga Imana mwizera Imana murabizi ko cyane cyane iyo tugeze muri uku kwezi kwa kane biba bigoye cyane ku bantu bagiye babura babo nuko nyine ariko nta kundi twabigenza isi irimo irashira bibiliya ivuga ngo izashira no kwifuza kwayo nta kundi mukomere rero aho muri hose kandi mukomeze gusenga tuje kubabwira ngo Imana ni byose Imana ni urukundo Imana ni nziza Imana irakiza Imana iratabara dufite ubuhamya bwinshi bw'abantu Imana yagigira neza mukomere rero mwe gucika intege kandi mwizera Imana birashoboka ko wabarabuza abawe ukabura umuryango ukabura abavandimwe ariko humura igihe nikigera umwami Yesu azaba kwereka kuko Bibiliya iravuga ngo abacu twabuze tuzabasanga mu bwami bw'Imana igihe babaye igihe bakiranutse rero namwe reka mbabwire ngo nimukomere inshuti zacu twagiye tubura kubwo kwizera n'ibindi nk'ibyo muhumure umwami Yesu azaba bereka kuko biravuga ngo tuzamenyana ubwo abera bazahurira ku bicu Yesu rero nakomeze kubagirira neza kandi akomeze kubarinda mugubwe neza rero nkuko bisanzwe ku Mpanda TV njyewe nitwa Hategekimana JMV ngira ngo murabona ko hano imbere tuhafite umushyitsi kandi rwose umushyitsi udufitiye ibintu byinshi umushyitsi afite ibintu byinshi atuzaniye afite ubuhamya afite ubutumwa afite ibintu byinshi abafite ibintu byinshi kandi muraza kubyumva kandi byiza bituganisha ku Mana Imana rero ikomeze kubagirira neza ikomeze kubarinda bivuga ngo nta hantu Imana itakura umuntu nta naho itamugeza imirimo y'Imana iracyakoreka kandi Imana iracyakora imirimo n'ibitangaza ndagira ngo mbwire ngo utarakizwa waratinze ahubwo ukwiriye gukizwa ukizera kuko Yesu arashoboye kandi abamwizeye bose Bibiliya ivuga ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana twagiye dukizwa turi abantu batagira ishusho Imana ikagenda idushyiraho ishusho ubuzima dufite tuba mu buzima butagira ishusho Imana igenda iduha ubuzima bufite ishusho aho tugejeje turashimira Imana yarakoze rero reka mbere yuko dukomeza nagira ngo mbanze nsabe
umushitsi hano imbere abibwire namara kubibwira ndababwira indi gahunda dukurikizaho murakoze amazina banyita Niyitegeka Godance mama w'abana bane yego muhungu umwe n'abakobwa batatu uwakureba yabona uri umwana uri muto yego kubera imana kubera imana bo ese ufite imyaka ingahe mfite 34 Yes, we mirongo itatu neza ubwo yujuje ndayifeze uzi ko wakureba agira ngo ufite nka 25 nukubera imana nukubera imana imana yakugiriye neza pe sawa sawa ye imana rero duhana umugisha reka dusenga n'imana tumara gusenga hanyuma ubundi tugwa kanya udupfundure ku gaseke watuzaniye data wa twese uri mu ijuru ndagushimira muri aka kanya kubwa ijambo ryawe kubwa ubuhamya kubwa ubutumwa tugiye kwakira senge umugaragu wawe ugiye guhagarara imbere y'abantu benshi ababwiriza ndasabye cyane kugira ngo imbaraga z'Imana zimanukire kumugota imyuka mibi muhunga abadayimoni bamugendere kure imbaraga z'umwijima ndazirukanye mu izina rya Yesu mana za mbaraga zirwanya ubutumwa bwiza ndazirukanye zigende zimuhunge mu izina rya Yesu ndamusabira ngo umwuka wera bari we umukoresha imirimo n'ibitangaza abaduteza amatwi batwumva bunguke mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri ubane natwe dutangiye kugeza dusoje mana mu izina rya Yesu amen karibu rero udufungure ku gaseke imana yaguhaye watuzaniye eh murakoze cyane nkuko nabwiye nitwa Niyitegeka Godance mvuka mu karere ka Nyaruguru yego Nyaruguru ku Gikongoro kera niko bahitaga umurenge no wa Ngoma ubwo rero mfite imyaka 19 ku Gikongoro oya ni hari ku mupaka w'u Rwanda no Burundi ku Kanyaru ariko ni ku Gikongoro buriye burahose burasesiho hose ni ku Gikongoro ubundi bukera bajyaga bavuga ngo ni wawa batebo ariko habaye wawa abasirimu yego narahageze ndatangara cyane nari nzi ko ari ahantu wenda haciriritse ari aho ngaho nyine mwishinge mu makawa mu byatsi mu bintu numvaga ariko nta kintu kihera ariko narahageze ndumirwa saga na ahantu harira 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 ibigori harira ibirayi harira amashaza ahubwo nabonye ari ahantu heza hera ni ikawa cyane mu mezi nka mu kwezi nka kumwe bose baba bari kurya amafaranga y'ikawa ubwo navutse nsanga ababyeyi banjye bakijejwe bose bakijejwe bavanga mu rugo turi abana batandatu abahungu babiri n'abakobwa bane njye ndi umwana wa gatatu ubwo rero naje i Kigali mfite imyaka 19 muri 2009 wanaje kera mu mujyi naje kera ubwo se waje nawe ukishijwe ubumva wavukiye mu rugo rukijijwe nawe se wavuye ukishijwe wakijwe ugeze ni Kigali nari nkijijwe ndi n'umuririmbyi wari n'umuririmbyi urimba muri korali ubwo rero ndangije nkize imyaka 19 muri 2009 nzi Kigali nje gushakisha ubuzima ubwo ndaza akazi ndakabona ndakora ubona akazi urakora utangira gushaka amafaranga naraje mpita mpitira mu kazi ko mu rugo ndangije ndakora ubwo rero muri uwo mwaka 2009 nibwo nahise menyana n'umusore ariwe mutware wanjye none se ubwo hagati aho mbere y'uko umenyana n'umutware wawe hariya harimo urugendo rugari rugari rw'iriya myaka guhera ku myaka 15 y'umukobwa kugeza 15 17 kuzamuka kugera muri myaka 20 hariya harimo urugendo rukomeye cyane urabizi hariya ahenshi ku rubyiruko no ku bakobwa abasore n'abakobwa iriya myaka niho uzabona abakobwa bamwe bajya bagira amahirwe yo gukundwa iriya myaka burya nibabita ngo ni imyaka y'amahirwe ku mwana ari abasore bagira amahirwe kubona akazi ko bafite imbaraga zo gukora abakobwa nabo bagira igikundiro cyane bagakundwa n'abasore abari ahantu hakomeye ku buryo bamwe burya iyo ari n'umwana uzapfa apfa muri irya myaka apfa muri irya myaka kuko abashyushye cyane ari umusore n'abasore ari uzaba umusinzi nawe apfa muri irya myaka ari uzaba indaya apfa muri irya myaka ubu turi gukurikiranwa n'abantu benshi hariya ahantu uriya rugendo iriya myaka mbere y'uko ubona umugabo urumva ugeze i Kigali ugeze mu basore b'abajene babasobanutse batari nk'abo mu cyaro hariya ahantu niki wahatambutse ute ruriya rugendo warutambutsemo ute bataguteye inda niki cyagufashije kugira ngo ubashe gutambuka muri iya myaka uyu munsi wa none ukaba ufite umuryango ni ukuvuga ngo aho ngaho ukuntu nahatambutse njye navuga wenda guhera mu kuvuka kwanjye nakuze ndi umuntu ukunda kwikorera imirimo yo mu rugo ntakunda kugenda hirya no hino
Novango niba tuvuye guhinga nkaza nkahita menya imirimo yo mu rugo. Aho najya kurepeta nkaza mpita njya mu mirimo yo mu rugo ntabyo kunyura hirya. Rero navuga ko muri aho ngaho kugenda mu rugo rubyiruko rw'abasore ntago nigeze mbigendamo. Ntago nigeze mbigendamo. Kuka kenshi inshuro yanjye nabaga ndi mu rugo ntago nakunze ibintu kumwe abantu usanga bagiye aha bagiye hariya ntago byigeze bimba iriya myaka ko nabonye goye ko natwe twese twahanyuze ngiye narahanyuze kandi inge mbikubwira hari nabandi bahanyuze ruriya rugendo ntabwo ruba rworoshye n'ahantu ni imyaka umuntu ageramo umva ku buryo ukunda ngiye ndibuka ko nigeze gukunda umukobwa muri iyo myaka uri murabyumva haje nakoraga urugendo rw'amasaha atari munsi y'atanu ngiye kumusura kahera mu gitondo nkajya kandi ndi mutoya nanduta kuri uri muri byumva ntaryama nkumva sisinziriye numvaga ntazi ukuntu meze n'uburiro waka mu rukundo uri muri byumva kandi ngiye byantangiye ubwo ibyo ni inyuma inyuma nko mu 1997 ariko noneho 1990 na numva ari 1980 bari 1990 nari numva ariko icyo nembivugiye ni iki uru rugendo rw'abasore rw'iyi myaka ntabwo ruba rworoshye ntabwo ruba rworoshye tekereza ko ahari uruya rugendo ari amasengesho tekereza ko kuko hari ahantu ntabwo ubundi umuntu adatsega kugira ngo apfe kwatambuka ntabwo biba byoroshye biba bisaba imbaraga z'Imana kugira ngo umuntu atambuke hari ahantu batamuteye inda umusore adateye inda atamwe y'urumogi atamwe y'inzoga atamwe y'itabi ni amasengesho y'Imana ni Imana urumva wowe wabyirukiye mu rugo rukijijwe ubyirukana umuco w'abakijijwe ariko iriya myaka ntabwo ari danje iriya myaka ntabwo wese ntabwo urwo rukundo wumvaga urufite se nge nagize imyaka 18 numva nta bintu by'urukundo mfise yego wenda nsubiye inyuma gatonya hari aho twasenganaga we yinshapa ibintu by'urukundo ariko njye ntabyo narinze rero ko we yari afite gahunda yo kuba yakubaka muri iyo myaka we yari ari nko muri 20 wenda n'ibiri aho niho byatumye mpita mvuga ngo ngiye i Kigali ntabwo nashaka nkiri mutonya kuko nta nubwo nari nzi n'ibyo ndimo numvaga ntazi n'ibyo mbese nkumva buriya rero hari amahirwe wagize ariko utajya umenya ayo mahirwe ujye uha agaciro buriya kuvukira mu rugo rw'abantu bakijijwe hari amasengesho ababyeyi bagusengera ayo masengesho ukazagendana nayo kugeza ushaje buriya wowe waravutse ntiwabimenya ariko hari amasengesho ababyeyi bagusengeye buriya arya amasengesho yarakoze niyo yakurinze muri iyo myaka atuma ugera i Kigali niba hari habaho haba ibirangaza ni i Kigali Kigali haba ibirangaza niba hari ikintu cya mbere cyabanje kunshaka nkigera i Kigali ni ukubona umukobwa wambaye mini wambaye mini rwose cyaranshanze icyo kintu cyarabanje kirancanga kindi kintu cya kabiri cyancanze higera i Kigali feruje nazirangariyemo nageze muri feruje none ndavuga ni ngiye kubara imodoka zose z'i Kigali nzasubire mu cyaro mbwire abantu bose bo mu cyaro imodoka z'i Kigali n'umubare wazo narahatinze nahageze nka saa 12 saa moya za mu gitondo ndabara ageze nko mu saa 4 n'igice umutwe urandya numva ndananiwe ndavuga ni reka ndakeraho nizo nabaze numva nazibagiwe ko nemeza kugeza nko mu 10,000 birenga yego urumva giye i Kigali rero yatangiye kundangaza rero ariko ibyo nabiterwaga n'iki burya iyo umuntu akijijwe hari ibintu Imana imurinda hari ibintu Imana ikurinda jya ushima Imana rero ko ibyo bintu byose Imana yabikurinze ariko ubu hari urubyiruko rumeze umva babaguruka ku buryo unamubwira wamubwira ntakumva ntagutega amatwi ariko ujye ushimira Imana ko nibuze washoboye kubaka urugo udatwaye inda utagiye mu kabari njyewe nawe umusinzi nanywaga inzoga nyinshi cyane mu kabari ariko nabaga ndi kubona uturaya tw'utwana natwo twaje ari utuboyi akazi k'uboyi kakabara kamunaniye akajya kuraya none ugasanga rero ugasanga afite imyaka 17 ariko yarabyaye afite akana cyangwa afite tubiri hanyuma rero yagera mu kabari bamukubita inturire ibigage bitaga inturire cyangwa se bareteta niko cyitwaga twakunda kucyita bareteta umva bagakubita umwana ku mutwe ubundi akabyina umuziki twa ari imiziki twajya tubyina bita injyaruwa ariko ujye ushima Imana ni ukuri ushima Imana buriya kuba waravukiye mu rugo rw'abakijijwe ibi turabivuga kugira ngo nawe utwumvishe utarakizwa nawe wakire Yesu ukizwe kuko gukizwa ni byiza bituma umuntu agira ubuzima ubuzima urumva rero Kigali ugezemo tugaruka hano urashaka ko tugaruka nyine ahandi twari tugeze Kigali rero umuntu ugezemo Imana iguhereyemo akazi ngaho rero umbwira akazi mba nkagezemo akazi ndakora urumva ntageze muri 2009 muri 2009 nakoze nk'amezi agera nko muri 5 ubwo uwo musore tuba turamenyanye
twakundanye ntabwo twakundanye igihe kinini ubwo rero apanga igihe cyuko twabana ntabwo twigeze dukora mariage ubwo wavuye mu cyaro ukijijwe biza kurangira wishyingiye Yesu we ubwo turabana tumajije kubana imana iduhereza abana iduhereza wa mbere iduhereza no wa kabiri iduhereza no wa gatatu iduhereza no wa kane ariko batatu ni inkurikirane yego ubwo rero twari tubanye neza nta kibazo nta kibazo dushyira hamwe ari umupapa wita ku muryango awitaho buri kimwe cyose ubwo rero bigeze muri 2020 muri 2022 muri 2020 yego nibwo igihe ariko nabyaye umwana wa mbere uwa kabiri nkumva ndashaka inzu noneho namubwira ngo twubake akambwira ngo nta mafaranga afise ubwo rero bigeze muri 2020 kuko umwana wa kane yarageze imyaka ibiri ageze imyaka ibiri ubwo ngubwo namwe ati ndashaka ko twakubaka inzu arambwira ati nta mafaranga mfise ndamwira ati kubaka inzu ntago bitwara ntago bisaba ngo uzafate amafaranga indunda aho ngaho ubone uko wakubaka inzu ndamwira ati n'umuntu yahera ku 10,000 kabumba amadafari wabona 5 gucyo ati ntago tuzamenya ukuntu inzu yuzuye arangije arabyemera ubwo yarabyemeye dutangira kubaka ubwo twatangiye kubaka na COVID nayo yateyemo twatangiye kubaka dutangira kubaka nawe yahita atangira kurwara ngo rero ko yari arembye twese tujya mu bitaro tumaramo ibyumweru bitatu ariko turangije yanzo tuyijyamo ariko twegiye imitaruzura kuko yashakaga nko nka metalike nkambwira ati reka dushyireho urugi rwa 12 wowe nitumara kwigiramo uzajya ubikora uko byumva yashaka amabati nko bati bizabihenze reka dushyireho amategura ubwo rero twayigezemo ariko muri icyo gihe akambwira ngo ariko ngo ubu mpfuye ngo abana washobora kubarera inzu se mwayubatse muri Kigali inzu twayubatse mu cyaro twayubatse mu cyaro ubwo rero akambuza ati ariko ubu mpfuye abana washobora kubarera nkumva ni ibintu bya burage ko yateraga burage cyane nubwo yabivuga ko ngo uhambwa se kutanarembye byibura ngo mvuge ngo uri muri babandi bagiye kugenda kuko ntabwo yari arembye cyane yari wa muntu ubasha kubyuka akajya hanze gatera story ariko icyo gihe turi kwimuka inzu twayigezemo ahita avuga ngo mana ngo ubwo ngeze muri iyi nzu ngo ninshaka nigendere ubwo muryango wanjye byibura mbonye ko hari aho nkusize ubwo rero nkumva ni burage rero mu cyumweru cya nyuma kugira ngo agende arongera arambwira ngo ariko ngo mbaye ngiye n'uno ubona mpfuye ubonye mpfuye abana washobora kubarera aho mu cyumweru cya nyuma niho nagize imbaraga zo kumusubiza ndamubwira ati ntabwo nabishobora arambwira ngo wabishobora arangije arambwira ngo wabishobora arangije arambwira ngo nubona mpfuye uzite ku bana uzamenya abana uzagerageze ibishoboka byose ariko abana bazaze ku mwanya wa mbere arangije avuga amagambo agera muri 5 aravuga ngo nimara gupfa bizabanza bikugore ariko nyuma yaho ndabona ibintu bizagenda neza aho mpita ngenda ndamwegenda mbwa ibyo uvuze ni ibiki ndamwambwira ati nubona ngiye uzite ku bana ibyo uzagereza gukora byose abana bazaze ku mwanya wa mbere ese aho yararwaye iki twagiye kwa muganga dutinze bamukafata ibizamini basanga arwaye ibihaha oh yari yararwaye indwara y'ibihaha yatinze kwivuza hagati aho se mwari mwarasubiye mu nzu y'Imana musenga byari bimeze gute twarasengaga ariko ukabona ni ugusenga bitagufasheho ukajya gusenga ariko ukabona ntibigufasheho cyane ukabona n'ibintu biri aho ngaho bitagira intuzi kuko hari abantu benshi bajya gusenga ariko ari nko gukurikira abandi ahari wenda nuko nabivuga ubwo rero yarahamaze nk'ibyumweru bibiri muri iyo nzu twemaze nk'ibyumweru bibiri ariko urumva ntago yari itaruzura nta masoko nta kintu ubwo rero arangije arambwira ati rero ndabona amafaranga amaze kudushirana ngiye i Kigali gushaka amafaranga yagiye ari ku wa mbere ariko mu gitondo agiye kugenda arambwira ati rero wahoraga uri uruhande rwanjye no kwimuka ibintu birajagaraye aha mu cyumba ibintu bipanga uku muri sarupa mbese asiganyiretse ukuntu ibintu byose ngomba kubipanga arangije agenda ari ku wa mbere ku wa kabiri aramvugisha ku wa gatatu arambwira ngo ndumva byanze none ndagarutse arangije araza hari muri COVID bafunga saa mbiri z'ijoro
araza ageze hagati mpamagara nka samo yazijoro ariko arambira ngo unshakire ibyo kurya ndumva nshonje kuko icyo gihe yarasigaye arya mbona yakize mbona rwose nta kibazo ubwo hari funguro yakundaga ndangije ndaritegura bigije samo yarampamagara ati rero hari kwa muganga anyuze none ngo bamutoni nitwa kugira ngo mbashe kunywa mbona ukuntu nakugeraho none banze kutuma ahubwo vugana n'umuganga kuko bambiye ko bagiye kumpambira hasi ubwo muganga navuganye nawe arangije yuzuza transfer ibyo ndi kumubwira arangije aramunsubiza arambira ngo rero banjanye ku bitaro by'ikabgayi ubwo ntugira ikibazo turaza kuvugana gahunda zose turazivugana kuri telefone ubwo yarahageze nararyamye maje kuryama bigije saa 11 telefone ndamuhamagara ntiyanyitaba ndavuga ati burari kure yayo nihamaga inshuro eshatu ubwo naho ko mbe byarangiye sinabimenya none uko akoyitabye imana ari wenyine na telefone barazimwiba bafata yarafite telefone nini ntoya inini niyo bamutwaye inini rero niyo arimo simukadi imenywa n'abantu bose none ubwo bitakoresha imwe ntoya itazwi n'abantu bose kuko kenshi urabizi ku kazi usanga amazina yawe atari yari kwirangamuntu ubwo rero bitinda kutugeraho amara iminsi mirimo imoroge ntaramenya ko yitabye imana ariko ubwo amakuru nza kuyamenya narayamenye ndagenda nsangana ibyo ubwo nuvuga ngo bene wabo baramfashije ko nta mafaranga nari mfise umurambo tubasha kujyana ha abana bari turamushyingura ubwo no kuvuga ngo muri icyo gihe ataritaba imana yabwiraga abana ati iyi nzu tuzayikora uku ndateganya kuzayikora uku tuzabigenza uku mbese nuvuga ngo mu rupfu rw'abana nabo barahungabana uvuga ngo yitabye imana ndi mu ideni ry'2320 yitaba imana nta sambu mfite nta tungo mfise mfise abana bato b'inkurikirane kuko urumva batatu umwe yari afite itatu mfite n'uwine n'uwitanu n'uwicumi urumva ko bari batoya ubwo twamaze kumushyingura ariko muri iryo joro muri iyo minsi aho ngahambwira ngo agiye mu kazi nararyamye numva nta kibazo ariko tumaze kumushyingura inzu mbona yabaye nini icyumba mbona cyabaye kinini ndavuga imana yanjye iyi nzu nzayibamo gute njyenyine noneho mbona inzu yambaye nini cyane ariko mbere yaho aho ngahambwira ngo nimfu zabigenze gucya gucya na gucya nahise numva umutima undiye numva ngize ubwoba njya mu cyumba ndavuga mana ntago wakwemera ko agenda ubu se wabyemera wamujyana reka reka ntago wabyemera ubwo rero ngo tumaze kumushyingura bene wabati tuzagufasha abana menerivare amadeni kuko ne nayo babwiye ati tuzagufasha kuko yitabye imana muri 2020 mu kwezi kwa 10 12 kuko mu kwambera amashuri nibwo bahise bayafungura abana bahise bajya ku ishuri ubwo bagiye ku ishuri ariko babandi bavuze ngo tuzagufasha ibi nibi ntawashubije amaso inyuma bagiye ariko ngo ndaguma ndizera ngira senga ubwo bigejeje mu kwezi kwa haciye ha meza ane yitabye imana ndabase niba umuntu atarasubiza amaso inyuma ambaze ngo abana bimaze gute cyangwa se amashuri cyangwa niba babashije kujya ku ishuri cyangwa mituweli ubu nabyizera ndangije nganiza umubyeyi wanjye ni umunyamasengesho ni umuntu usenga wemera imana wubaha imana azi agaciro k'imana akajya ahora nsengera ubwo ngubwo ndamgatira umubyeyi wanjye nta cyo na kimwe mfite nagurisha cyo kuba nakwishyura amadeni ngiye kugusigira abana mpaguruke nge Kigali ubwo ndangije narahagurutse arabyemera ariko bwo yaraye asenga andagize imana urongi ubwo uvuye mu cyaro ugarutse i Kigali unyangaruke Kigali ubwo naraje urumva abana mu meza ne tumaze gushyingura nange ndahagurutse byibura nandi bavuga tuko papa tumubuze byibura mama azajya duhumuriza nanjye mba ndahagurutse ndagiye byarangoye ariko mfata umwanzuro wo guhaguruka naraje nkora akazi nta kwezi kurashira umubyeyi wanjye barambwiye ati se wamenye byabaye nuvuga ngo namaze guhaguruka abana baramurwarana abana baramusonzana abana biba bibi cyane ariko umubyeyi wanjye aragumara senga
aragoma arasenga noneho njyaho ngone se ncike intege numva imana ndebye ibintu biri kumbaho imana ndangije ndayibagirwa numva ko imana ntacyo yamfasha numva nisengesho nasenga ntago yanyumva ahubwo nkajya mbaza umutware wanje ugiye hehe uzagaruka ryari nkamubwira intambara zose ndi guhura nazo noneho ndeba n'ukuntu mpagurutse mu bana kandi ambwiye ngo usamenye abana nkumva ko nabyo ari kubireba noneho akaba barahari ubwo naraje ndakora haciyemo nta kwezi kurashira umubyeyi wanjye aramamagara hari isengesho rimwe nasengaga rimwe nabwiraga Imana ngo Mana undindira abana sinshaka gusubira kuri ririya rimbi sinshaka gusubira yo Mana ndindira abana nanjye mfata unkomeze namara gusengayo iyo niryo sengesho ryawe niryo sengesho nasengaga ayandi no kwisengera umutware wanjye ubwo rero haciyemo nk'ukwezi umubyeyi wanjye aramagambwa ati inzu yawe fashwe n'inkongi y'umuriro nuvanga inkongi y'umuriro yabaye nta muntu n'umwe uri mu nzu ubwo inko uwakubwiye ngo inzu yawe fashwe n'inkongi ninde n'umubyeyi wanjye umugabo amaze gupfa hanyuma n'inzu nayo ifashwe n'inkongi y'umuriro ubwo byari bimeze bitugo mva byaramarira yari menshi mu buzima butoroshye ubwo none hama yarakumbira uko nguko nese ngira ubwoba ndavuga se ubu umutima mbese wese ujya kubana ndavuga se ubana banje ntago bagiye mu bitaro nta mafaranga mfite nta nitike mfite ngiyita injyana ubwo mbaza umubyeyi wanjye ndamwa se abana bameze gutse arambwira ati abana ni bwa buzima busanzwe ati usibye ibintu byangiritse mu nzu atari ko twabashije kuzimya atari ko nyine bimwe byangiritse ubwo aho naho ngira gahinda keshi ndavanga Mana ndagushimira byibura ko nta mwana ugiye mu bitaro ikindi ndagushimira ko inzu yasigaye ndangije ayo masengesho maje kuyasenga nongera nibwira umutware wanjye ati waruzi nibibaye warongeye ujya masengesho ujya gusengana none nasengeraga aho ngaho muri ako kazi nkasengera mu mutima ntangiza nkabwira umutware wanjye ati n'inzu yafashwe n'inkongi y'umuriro abana nabahagurutsemo bari gusonza ubwo se wavuganaga ari umutware yera napfuye adahari uskwari wavangiwe adahari noneho iyo uri mu kigeragezo inshuti ziragenda abo ari wizeye bose bakagenda ukabura n'uwaguha pole ukabura n'uwakubwira ngo komera ukabura n'uwakubwira ngo mwaramutse ahubwo ugasigarana inshuti zo kujya zitwara amakuru y'ubuzima bwawe uko bimeze ubwo rero inzu yamaze gufashwa n'inkongi y'umuriro hagira ibirokoka ubwo haciyemo nk'iminsi hari uwo nari ndi 180 araza abwira umubyeyi wanjye ati rero njye mu mpere ziriya matera bihure hama nikurire makanjye umubyeyi wanjye arampamagara arabimbwira numva naho birancanze ubwo matera nuko nyine nayo biragiye ubwo matora nayo biragiye inzira agiye na matora iragiye yego wishyura ideni rya 180 yego ni wowe waririye n'umugabo waririye amadeni twagiyemo muri icyo gihe twari turimo turubaka hari amafaranga twari twabaye dufashe yo kubera ko twubakaga tuva ngo ejo bashobora gufunga bashobora kongera bagashyira muri guma mu rugo nabyumvise yego noneho njye nanayatse mvuga ngo nta minsi izashira azahita yakorera yishyure ubwo matera nayo ibiragiye ku 180 nari murimo nakomeje urwo rugendo ariko umubyeyi wanjye umva azamuka imisozi umusozi arawuzamuka arongera arawumanuka akora amasengesho avuga ngo Mana amasengesho nsenga n'amasengesho abiri irya mbere nizirampfubye nsigaranye nta kintu mfite cyo kubagaburira isengesho rya kabiri ni umwana wanjye upfaka akiri mutonya musize mu biganza byawe ahari umurinde umukomeze umurinde ibishoko byose mureke babyeyi dusengera abana bacu amasengesho aragenda akagera kure amasengesho aragenda akayobora abana bawe isengesho ryahindura umutware wawe isengesho ryahindura umudamu wawe isengesho ryahindura wa mwana wakunaniye kuko Imana ntahita kuvana kandi ntahita kugeza ubwo nakomeje muri urwo rugendo nkomeza muri urwo rugendo rwo gusenga umutware wanjye ubwo mu kazi byabaye ngombwa hari igihe ubu ufite stress zawe noneho no mu kazi ukabona ntibiri gukunda Imana impindurira akazi aho umugisha wawe uri Satani araharwanya mbo ubwo ako kazi kandi nakagezeho ariko nkageraho bigoye majije kukageraho ubwo ni umubyeyi wanjye arambwira ati mwana wanjye jya usenga iyi Imana izaguhoza amarira iyi Imana izakurira aba bana niyo yabaguhaye izi imikurire yabo izi uko bazabaho nuyemera ukayizera nta kintu itazagukorera izaguha amahoro yo mu mutima numvaga nta mahoro mfite none nkajya numva hari ibintu byinshi binsikamiye cyane
nkajya numva ndatsikamiwe cyane nkumva ibintu birandemereye kuko no gusenga numvaga nta bishobora. Ako kazi nakagezeho maje kukageraho mbona kazi ni keza mbona nta stress zirimo n'uyu munsi niho ndi. Ubwo mbona akazi kameze gute? Na kazi ko mu rugo. Yesu wakureba ntago yamenya gukora akazi ko mu rugo. Ariko kuntu Imana iguhisha ahantu ariko igahisha wenda n'irindi banga uwo buziranyeho n'Imana. Yego. Ako kazi ariko banza kaguhema menshi. Ubwo gaciriritse. Ubwo narahageze ubwo no abana suku. Abana bari kumwe n'umubyeyi wanje. Urumva nakoraga ndi kugira ngo barye nishyure n'amadeni kuko nta hantu nari mfite yo kuba nakura amadeni. Ubwo akazi nakageze murumva nakagezemo biguye ariko mbwira Imana ngo Mana niba ubona ko kari akazi ari akanjye unyemerere nkageremo. Akazi nakagezemo nkamazemo ibyumweru bibiri ubwo hari ahantu gucya nk'agasikariye gatonya umanuka aho ngaho umwana ukamba kamba yahagusanga akagusanga aho wicaye aho rowe wiyugenda uhatambuka wigendera aho niho Satani yantegeye amazi ibyumweru bibiri ndangije ndahatambuka nk'uko bisanzwe maje kuhatambuka ndatsikira ikirenge kiriyubika urumva n'ubundi ni muri cyagiye nari ndi mu marira n'amadeni abana baburara basonza babwirirwa igihe cyarageze nayo kwiyogoshesha nkayabura mituweli nkayibura bakarwara nta mituweli nta kurya mbese ibintu ari bibi cyane ariko umubyeyi wanjye akagoma akajya nyoreza amasenge. Inzu yafashwe n'inkongi y'umuriro matera barayijyanye nahagurutse mu bana none ngiye kuba n'ikimuga ahamagara Imana ansukaho amagambo meza cyane none uko yasengaga niko nari mfise amarira menshi cyane acuncumuka uko asenga nyaturaho amagambo meza nari mfite amarira menshi cyane acuncumuka ubwo arangije gusenga numvaga nta kintu nabasha kumusubiza ariko uhita yumva ko ndi mu gahinda ndangije ndamukupa mashije kumukupa Satani arangije arambwira ngo ugiye kugenda wicare mu bana usonzera imbere yabo basonzera imbere yawe udafite icyo bagaburira nta nikira kuzabasha gukora kuko ntawe uzakiguha numanuka n'uwo mubandi hari dodo ugiye gushaka azabana ntawe uzabasha kuhazamuka kuko ugiye kugendera ku nkoni ndangije ndavuga ngo Mana uya ntago wabyemera komba ikimuga ntago wabyemera reba amadeni mfise reba abana baracyari bato Mana ntago wabyemera komba ikimuga ndakwinginze mbabarira ntago wabyemera komba ikimuga. Muri ako kanya numva ijwi rimbwira ngo ibuka amasengesho umubyeyi wahora akubwira ko Imana ari ishoboye byose nta wundi wagutambutsa muri urwo rugendo nta wundi wagutambutsa muri izo ngorane urimo ca bugufi wemere gusenga. Muri ako kanya ndeba hirya ndeba imbere ndeba iburyo ndeba inyuma yanjye kuko mbona nkeneye Imana. Haleluya, ndashimira Imana imenya byose ikaduhagararaho kandi ikatwereka inzira. Muri ako kanya mbona nkeneye Imana muri ako kanya ndangije nemera guca bugufi ndangije nca bugufi ndavuga ngo Mana uru rugendo ntago natwishoboza tutari kumwe iyi nzira ntago nayishobora tutari kumwe nawe uru rugendo rw'ubupfakazi ntago nabishobora ndavuga ngo Mana nunyishyurira ariya madeni ukankomereza muri aka kazi ukanyiza iki kirenge dore ko numvaga ko kitazakira abana banjye ukabaha amahoro Mana nzagushima nzajya mbivuga abantu bose bumve kugira neza. Muri ako kanya ikintu Imana yahise ikora bya bindi byari binsekamiye kuko nari nemeye guca bugufi nemeye gusaba imbabazi ibyari binsekamiye byose icyo kintu nicyo yahise bansekuraho mpita numva mbaye umuntu muzima. Ikindi cya kabiri yahise ikora mu muryango wanjye abana bahoraga barwaye umunsi ku wundi bugacya mu gitondo batatu bose barembye icyo nakihita igikuraho ikura uburwayi mu muryango wanjye. Ikindi yahise ikuraho abana banjye yabahaye kunyurwa ibaha kunyurwa barya dodo bakanezerwa banywa igikoma kitagira isukari bakanezerwa abana bakiga bakazana amanota meza numva nshimye Imana. Mureke mbabwire gusenga Imana ni nziza iyi Imana iyo wayemereye iguha amahoro mu mutima yarangiza ikagukomeza mbese ikintu cyose wumva kikuremereye
hamagara Imana kuko Imana ishoboye byose. Nta Imana itakuvana, nta Imana itakugeza, ibibazo byose waba ufite, intambara zose waba uri kurwana nazo, hamagara Imana kuko ni ishoboye byose. Imana ni itanga amahoro mu mutima, numvaga nta mahoro mfite mu mutima, nkumva nta kunezerwa, mbese nkabase unzongera kunezerwa, numve umutima ndanezerewe. Ariko Imana itanga kunezerwa, uzi kugenda no mu muhanda. Nta muntu muri kuganira. Nta nuwo muri kuvugana, nta na telefone, wowe ubwawe ukajya useka, Imana iragusetsa. Imana iragusetsa, nabonye Imana, ya madeni mba nyavuyemo, amadeni ndayishyura, abana bariga, bakazana amanota meza, ikintu nshimira Imana, mbese niyo waba nta kintu gifatika kizima ufite cyo kubagaburira, ibyo wabaha byose, iragenda yo ikajya ishyiramo vitamine. Muri aho ngaha, umubyeyi wanjye yasengaga, niba ari dodo arazisengeraga akavuga ati aba bana baturutse i Kigali baje inaha mu cyaro nta kintu kizima njyewe mfise izi dodo usukemo vitamine zose iki gikoma kidafite isukari usukemo vitamine zose kuko abana banje barebye hagiyembwe mu byabo atari ko nta nka mfise n'amezi atatu akaba yashira nta mata banyweye bimeze gute aravuga ati Imana niyo ishoboye byose ubwo rero aho Satani ntiyigeze acika intege yarakomeje arareba abona ko noneho nsigaye nsenga byose ari ukubibwira Imana umubyeyi wanjye noneho tuhita dufatikanya tukajya dusenga Satani ikintu yahise akoresha ambwira ngo urwo rugendo ntago warushobora inzira imwe nta kintu yakugezaho akambwira ngo nyura iriya nzira nuyinyuramo ibingibi bizakunda akanyereka nk'ibintu nka 20 akambwira ngo iriya nzira abona uzayihera hehe uyikora ibintu byose mbese inshingano zose z'abana ndakambwira ngo urabona wahera hehe ubikora uri wenyine ariko Imana yo mwijuru numva ijwi rimbwira ngo ibyo byose bikuremereye ibyo byose bikugoye ibyo byose ubona ko ntanzira bimpereza ibingoye byose nkabiva ngo Mana ibi ntago nabishobora akira nibi birangoye akira aho naho Satani ntiyacika intege ntago acika intege iyo kimwe abonye atagishoboye ahita ashaka ajya ku kindi ubwaho ngahabona inzira zose ari gushakisha ntago biri gukunda ahita neza umudayimoni wo kudasinzira wo kudasinzira amadeni nyavuyemo mfite amahoro mu mutima abana ibyo bari kurya byose baranezerewe abona ntiyanyurwa anteza kudasinzira mara ukwezi ntaryama ku manywa ntaryamana nijoro narangiza nkibaza niki kimbuza gusinzira aha bana babaga ari indembe aha madeni yarandemereye narasinziraga none niki kimbuza gusinzira nagiye muri farumasi ndabwa ati ndashaka imiti yo gutuma nsinzira nta bitoze mfise barambwira ngo imiti irahari ariko ntago twayiguha tikereka ari abaganga bayikwandikiye barambaza niki kiutuma udasinzira ndavuga ngo iyo ntekereje numva nta kintu kimbuza gusinzira bambwira tuzanye nde kwa muganga kandi birasaba yuko umuganga muzicara mukaganira akamenya niki kikubuza gusinzira naragengera mu rugo ngeze mu rugo muri iyo minsi mpita mpanga kujya kureba abana nabwo urumva kuva mu rugo urumva hari imirimo mba nakoze kugera Nyabugogo nkitegura nkajya kureba abana nkahita ninjira mu gikoni yo ngezeyo nabwo iryo joro sinasinzira ngeza saa 10 nkiri maso bigejeje mu gitondo ku ijoro rya kabiri tugiye kuryama umubyeyi wanjye arambwira ati mureke dusenge ndavuga ati yego dusenge arangije arambwira ngo ariko nagumye numva kanuye bimeze gute kugeza saa 10 hose numva gukanuye wigeze usinzira ndambwira ati ntakubeshye ntago nigeze nsinzira nta bitotsi nkibona singisinzira ati byagenze gute n'icyo uteke ndabati ati nta na kimwe ntekereza arambwira tubone Satani ubwo muri ako kanya yise azamura isengesho arasenga arasenga anyaturaho amagambo meza nuko agejeje uko asenga nkajya numva ibitotsi birimo biraza uko asenga nkumva ibitotsi birimo biraza aza gusoza gusenga numva mfite ibitotsi byinshi cyane ubwo ashoje gusenga ambwira ati wege uko umusenge iyi Imana nizaguha amahoro ni Satani ushaka ngo urare uri maso Satani ahemba nabi nta bihembo byiwe byiza bihaba jya usenga ubwo ndambwira ati rero ndumva ibitotsi binyishyerekana cyane hari saa 2 z'ijoro narasinze irengeza akoka urumva umaze igihe udasinzira none narasenze atangiye kugusengera ibitotsi biza byiruka ibitotsi biraza
ubwo turabwiriramo n'abantu bajya bajyamana bakabura ibitotsi bumva umuti wo kugira ngo umuntu asinzire bawumve gusenga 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 komeza ubwo byaje ubwo narasinziriye ngeza saa 10 byeza mu gitondo nasinzire saa 2 z'ijoro urumva nta kintu cyatuma kudasinzira ni abadayimoni bari bakoze abadayimoni ndangije gusinzira biraryoha mana yanjye gusinzira ni byiza bigeze saa 12 za mitondo nabwo numva nagoma nkiryamira umubyeyi wanjye araza arambaza se bimeze gute ndambwa meze neza nasinzire neza we mbese agahora ansunikira imana imbaraga zo gusenga mbwira n'abadukurikiye ngo mujye musenga kandi musengere n'imiryango yanyu abana banyu mubature hamasengesho kuko amasengesho arakora ubwaho ngaho nagumye ndeba abana ubwo igihe cyo kuzamuka ubwaho satani nahabona aratsinzwe ariko nabwo ntiyacika intege ntabwo yacitse intege igihe cyo kuzamuka narazamutse ngarutse mu kazi ngo ngeri Butare ntege indi modokari turaza tugeze hagati narindi muri kwasteri noneho bisi iduturutse inyuma idutambukaho idutambutseho niyo yatubereye igitambo ariko ntacyo yigeze iba imana igitubere igitambo mu bibazo byose duhura nabyo ikitambika aho twe tugiye guhura n'ikibazo nuva ngo iyo bisi yaraje igera imbere ihita ikubitana n'igikamyo n'ivatiri noneho igikamyo kita kiryama kuri ya vatiri ya modoka ndimo nubwo babwinshi n'iki abona ukuntu akataraparika ariko aravuga ngo aha ni imana ihabaye twebwe iyo tubari twe tukabanje gutambuka kiriya gikamyo cyari kutujugunya munsi y'umuhanda aho naho mbona mbonye ukuboko kw'Imana mbonye kugira neza kw'Imana n'ukuri mureke mbabwire Imana irakora amen Imana irakora nabonye Imana Imana irera impfubyi ikaziha uburere igafata abapfakazi ikabaha uko bagomba kwitwara ikabaha mbese buri kuntu kose bagomba kwitwara bishobazwamo n'Imana amen n'ukuri ndashima Imana mbwira abantu badukurikiye gahunda no gusenga wibivamo ahubwo gumamo izo ngorane urimo ubwo burwayi urimo ibyo bigerageza urimo n'ubuhamya nawe ejo uzatambutsa ukabwira abandi Imana ishimwe Imana nayishimiye rwose iri mu ijuru ibyumve ndayishimiye ubu rero reka nkubwire uvuze ibintu byinshi mpita nibuka ubuzima nabayemo muri uyu mugi nabayeho mu buzima bukomeye niba ari ahantu habaho hagorana nigeze gukora akazi k'ubuhoye ariko nagakoze ibyumweru bibiri ngiye nakoze ibyumweru bibiri karananije ariko ikintu cyatumye ku kazi kananira aho hantu nakoze buri munsi bazanaga kuvorori ebyiri ngo nzifuri narazifuze rero ngeze aho numva rwose pe intoki ziracitse ndavuga ndaka kazi ndakaretse pe mbakagoranye ariko ikintu ushatse kuvuga Imana yacu ntahandi tahera umuntu umugisha n'ukuri ntahandi tahera umugisha ubu hari abantu benshi ngira ngo n'uyu munsi ni kugikora ka kazi watangiriyeho sibyo n'uyu munsi ni kugikora kandi Imana ikubesheje irakurinze kugirira neza kandi ntabwo ari aho ngaho gusa Imana izakomeza kugenda ikuzamura buriya ndetse ahubwo wowe wadindijwe n'uko wataye Imana iyo uza kuba warafatiyeho ugakomeza ugasenga ukabana n'Imana Imana iba yarakoze n'ibindi bintu birenze biri hejuru ariko nagira ngo ngo komeza usenge Imana izakora n'ibindi birenze ibyo ngibyo. Izabikora. Bari abana Imana izabaho ubuzima bazabaho bari abana bazakura nawe kandi Imana izagushyira ubushobozi mu biganza bwo gufasha abana bawe. Igihe kizagera Imana ikuremera akazi noneho utigengaho nako wigengaho. Wigengaho ku buryo ushobora kuvuga uti isaha n'isaha nakora icyo numva nshaka kuba nakora. Ariko burya nta muntu baravuga ngo nta mwana ukura ngo ahite yuzura ingobyi hari aho umuntu ahera shima Imana ko ari Imana igirera Imana igirera ifubyi zigakura ni Imana irera ni Imana ifasha abapfakazi bakabaho kandi kabatunga bakagira ubuzima Yesu niwe wavuze ngo niwe fubye ngo niwe mugaba w'abapfakazi
Uracyari muto rero. Uracyari muto. Imana ejo yahindura nibindi. Mateka yahinduka, ubuzima bwahinduka, washaka umugabo ejo bundi byakunda. Hari nabandi nagiye mbona kandi byagiye bibaho Imana ikagenda ibagirira neza. Hari abantu bajya batanga ubuhamya benshi Imana agiye ikorera ibitangaza. Ikabavana mu mfakazi ikamukorera ubukwe ikamuha umugabo kandi bakabana ubuzima bugakomeza. Gusenga rero bigira umumaro. Wowe udukurikiranye ubyumve ngira ngo umvise ubuhamya bwa mwene data uburyo Imana yagiye imuzamura uburyo aho yahereye uburyo yarwaye uburyo Satani yamurwanyije uburyo yamutwaye ibitotsi uburyo yabigenje ariko Imana ikagenda imugirira neza nawe Imana yakugirira neza ntukangwe nuko birashoboka ko nawe waba udasinzira birashoboka ko umaze igihe kirekire gusinzira byaranze ariko tuje kukubwira Imana igitanga ibitotsi nokorira bitanga hari Imana iruhura birashoboka ko urushye uruhijwe n'ubuzima ubayemo uruhijwe n'intambara uruhijwe n'ibintu bikomeye unyuramo ariko tuje kukubwira ngo mwijuru hari Imana mwijuru hari Imana hari Imana iruhura hari Imana ikiza umubabaro hari Imana itabara hari Imana ikura ku cyavu hari Imana hari Imana iyo Mana niyo tuje kukubwira uyu munsi kugira ngo yizere ubwo buzima ubamo bwakubereye umusozi ubwo buzima ubamo wabuze wabuze uko wakwigobotora ngo uve muri ubwo buzima tuje kukubwira Imana yakuvana muri ubwo buzima Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro mwene data niyihe nama bimunsi dufite niyihe nama wagira abantu abakozi bakora mu rugo abakozi bo mu rugo bajya bagira ngo bamwe bajya bagakora bakagafobya bakagafata nk'aho atarakaza hari ukuntu umuntu ava mu cyarakaza bamuha akazi ugasanga muhaye akazi wenda baramuhemba 20 ariko ugasanga yakora amezi 2 akaba arirutse aragiye ngo ahahara akazi kandi wajya kuntu ukabona wenda we ntazakuvurori bamuhaza buri munsi ngo nafure ugasanga ni ukumenya abana ni ukubuhagira akabakorera amasuku akabaryamisha akabahamata saka nta kazi kenshi kagoranye ariko umuntu yagera ku kazi ugasanga akamaze amezi 2 bagahita bamubwira bati akosa akazi rwose ati tukujyana hameshi akiruka akajarajara bikazarangira bamutereyemo n'inda akazasubira iwabajyanye inda mu by'ukuri ugasanga nta n'iterambere afite akenshi ababoye abantu bakora akazi ko mu rugo akenshi ujya kubona ukabona ntibatera imbere kose nuko bahembwa make ese ni ukuyabona bakayafata nabi ngenge mbyibaza havuga ni ko umukozi buriya wo mu rugo ntasabunagura nta mavuta burya yisiga kuyo kwa shebuja bahari niyo adahara yigurira birashoboka noneho kose ibiryo nta byagura nta nzu yishyura bamuhemba 20 50 hari n'abahembwa 50 hari n'abahembwa 100 hari n'uwambwiye ko ahembwa 100 ku kwezi eh noneho burya baba batandukanye eh nje nibaza ngo ese iki kuki badatera imbere niki gituma badatera imbere nibaza amafaranga akorera yakabaye akora umwaka ukarangira amafaranga atana yakoraho akibaza niki gituma babuye babadakira kandi ko gukira bishoboka niyihe nama wabagira yatuma nibuze ubyumva nawe akora nkazi nkakawe inama nagira abantu bari gukora aka kazi yaba ari umusore yaba ari umukobwa hari n'abamama bagakora ariko niba ukiri umusore aka kazi wagakora ukihintego y'icyo ushaka kugeraho ushobora kwiha umwaka ukabati uyu mwaka niwo ngiye gukora hari ikintu runaka nshaka kugeraho ukareka ya mayinite adafite gahunda kwa gusohoka kudafite gahunda ubu ugakora uvuga ngo hari icyo nshaka kugera kuko urumva nk'ayo 320 yavuye muri ako kazi kandi mfite n'inshingano z'abana ibihumbi 320 wayavanye muri ako kazi akazi kubuye nta handi nari kuyakora niho ndi gukora ibihumbi 300 warakoze uyageraho narakoze nyageraho yesu we narakoze nyageraho nishyura ayo madeni n'uyu munsi abana bari kurya kubera ko ariko ndi gukora rwose kandi nzi kabeshejeho umuryango yego nubwo ntarabona uko njya kwicara mu bana ariko nzi yuko isaha ntazi itariki ntazi ariko Imana irayizi ko nzajya kwicara mu bana rero aka kazi yo nakazi kose iyo wihaye intego y'icyo ushaka kugeraho ukigeraho ntago wahita ukigeraho ako kanya ariko iyo wihaye intego nta cyatuma utagera ku cyo ushaka none se niba
umwana w'umukobwa wenda tuvuge uri mu myaka 20 na 10 usanga bahari wihaye igihe cyuvuga ngo reka nkora umwaka imashini ntago ubuyibonye wabigezeho imashini ntago ubuyibonye kunyuga akora meza ngo afati aya meza ngahe nayo ngiye kwiga kwiga kugira ngo ya mashini mbashe kubona ibyazo umusaruro nawe musoro ushaka kuvuga ati nta bintu binkosoma mfite niba ari umwaka uhagura ikibanza aho mu cyaro rwose ukegeranya amafaranga na ya matungo ugenda ugura byose ugakosa nkwati nge nihaye umwaka w'ikintu nshaka kugeraho cyangwa se nihaye igihe cy'umwaka hari intego y'ubucuruzi nshaka kuko gucuruza ntago bihera ku mafaranga menshi aho wazamuka n'ese ayo 320 niho nayakoye ibi turabivuga kugira ngo abantu badukurikiranye batwumve buriya ikintu kitwa gusavinga ku rubyiruko wagira ngo ni satani rwose yababujije gusavinga hari ariko buriya ntabwo umuntu ashobora gutera imbere atabanje kujera n'utwa afite ntabwo byakunda n'ukuvuga ngo bihera bitangirira hasi umugisha w'Imana utangirira hasi ukagenda uzamuka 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 ariko ugabasha no kujera bya bindi bikeya wari ufite wenda tuvuge niba hembwa nk'2020 ashaka kuvuga ati reka nsigaze 3000 ku mushahara mpembwa kuko ntanzu uri bwishyure nta n'isabune uri bugure ubwo si 2017 bisigaye 2017 ujye ubibika ku mwaka nangahe ni menshi rwose 2017 ku mwaka ni 2000 ni hafi 200 n'ese amafaranga nta kintu cyavamo cyaguteza imbere aho kwituvuga ngo ngewe ngize imyaka 20 ngiye gushaka umugabo ahubwo banze utekereze ikintu wakora nawe naza azasanga hari ikintu uri guheraho niyo nama nabagira kuko akaza kari ko kose iyo wihaye intego ubigeraho yego Imana iguhe umugisha we warudukurikiranye birashoboka ko uri umuboyi ukora akazi ko mu rugo ariko nagera nkubwire ngo ako kazi naka gaciro ntabwo ugomba kugasuzugura ugomba kukubaha ako kazi Imana yakaguheramo umugisha ako kazi Imana yakakuzamuriramo ako kazi kakugeza ku bintu byinshi uramutse wicaye ukabitekerezaho ukabiha umwanya ugakora kwirinda kujarajara ababoye kenshi bakunda kujarajara ngo habampaye 30 ngo handi bampagaje 25 ahagera bakamwambura ugasanga arahora mu bibazo ariko wafatira hamwe ukicara ukavuga utaka kazi ngiye kugakora kandi urumva nzagakuraho umugisha umeze gutya na gutya ukakora utajarajaye ugakora kandi bikazagira umusaruro tujya tugira n'abantu nabo n'abakoresha nabo batari beza bambura abakozi ubwo abo nabo turabahitangaza cyangwa se turabaha ubutumwa ko kwambura umukozi yagukoreye ibyo bintu ni bibi ni icyaha niba ubikora nawe nta mugisha uzabona amarira y'umukozi ntashobora kuzatuma utera imbere cyane ibyo rero turabivuga kugira ngo umuntu abyumve hari n'abakozi nabo bajya ko yakavuga ati ngiye ndagiye ati ibyo kurya barabikingirana ati ngiye mu byukuri iyo umuntu afite urugo ararumenya akamenya n'ibyarwo niyo ushaka babana gukingirana wihangane wowe ufite icyo ushaka ufite intego intego yawe uvuge ngo ku kwezi ningira ndahembwa turagushimiye rero ku Mpanda TV kuba waritabiriye ubutumire bwacu kaza Imana iguhe umugisha turagira ngo tubwire abantu ko gusenga bigira umumaro wigishije abantu gusenga kandi nanjye numvise gusenga iyo umuntu asenga hari ibintu bigenda bifunguka iyo umuntu asenga hari ibintu bigenda bifunguka Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu ndagira ngo rero mbere yo gusoza mbere yuko dusoza usabire abantu umugisha badukurikiranye ubasengere Imana itanga imbaraga ku bantu basenga Imana abantu ibaha imbaraga abatarakizwa nabo Imana ibahe gukizwa kandi nabari abakozi bo mu rugo bagenzi bawe nabo bakora uwo murimo nabo Imana ikomeze kubazamurira muri uwo murimo bagire kwizera kandi bumve ko gusenga nyine ari ngombwa kwa amasengesho arubaka areme ibintu biremereye nagira ngo dusoze ubasengera ubasabira umugisha Imana nziza turagushimiye uri Imana ishoboye byose waturinze n'ukuri data iki kiganiro tumaze gukora kiri gukurikirana abantu benshi bantu baduteza amatwi abari gukora akazi ko mu rugo abari gukora imirimo itandukanye Uwiteka Imana ubashyigikire ubabere byose reka buri muntu wese ukurikirana iki kiganiro buri wese akuremo icyamufasha icyamugirira umumaro icyamukomeza sengeye data abantu barwaje sengeye ababuze ababo Uwiteka Imana ubahe gukomera uturi
kwigisha imitima yabo ni wo gutanga amahoro ni wo gutanga umunezero ni wo gutanga agakiza ni wo gutanga byose data duciye bugufi kugira ngo utubere byose icyo dusabye uduha ubwenge uduha agakiza kandi dukomeze mu murimo wawe ni mu izina rya Yesu dusabye twizeye amen.